Yego komana, uzi ko ari umwana we? Mwari muzi ko hano harimo umwana uri kurira? Mana yanjye! Yewe mwa, mwite witwa ndese? Witwa Muhire? Yebabawe, ninde wakuzanye hano? Mama. Mama yakubwiye ngo iki? Yakubwiye ngo iki? Ngo mama araje. Kibaba we, Yesu we! None se ko wagumye hano cyane, izuba dore ryanakwishe. Yakubwiye ngo araje? Ubu se ko nkomeze mutegereze koko? None se ko wari uri kurira? Mwatinze. Byatinze. Noneho vamo hano hatagira n'igisimba kihakurira, tumutegereze, sibyo? Kandi wihangane. Reba igihe uzaniye amazi, uyoboye ibyombo birimo hariya mu nzu. Ariko se reka nkubwire, ubu Umbwire, ari umbwire wowe iki? uyu mwana Nyine wamusize umbwire, umbwire. Nyakariba. Oh, nyine umwana umuzanye kugira ute hano? Uyu mwana uramuzanye kwa mama we yamusize Nyakariba, aramubwira ngo araza kumufata. Mana yanjye, umva nkubwire. Turamutegereje turamubura, ndavuga nti Wimbwire ibyo kubw'impuhwe, ngibyo. ndavuga None nti se kamanzi, umwana ntabwo namusiga. umuzanye uyoboye ubuzima tubayemo hano iwacu badusizemo. Eh? Ariko se ubuzima Nyine umwana urabiyobewe. yakugira ate koko? Ibyo ntabwo bindeba. Ariko se ko Sinzi wajya aho ureka uramujyana. kugira umushinga. None se kamanzi ngo musaza wacu yaradusize, uyoboye ukuntu hano iwacu hano tumeze, none ugiye tuwe no kuzana uyu mwana. Ubu si umwana ibiryo wari kuzajya urya? Umva Uyu mwana nkubwire, sinzi ukuntu azabigabanya. urabigenza, sinzi ikintu urakora, umbabarire pe, umbabarire neza n'amazi ujya kuzana. Birakureba, nzaba ndeba ikintu uzamutungisha muri uru rugo, birakureba. Mana, ahubwo se bya birayi wabihase? Nabihasi se, nabihasi, nari kubihatisha. Reka nkubwire, Wagiye kimwe kwiri cyo. butindayo. Wirakozwa n'uyu mwana, kuko uyu mwana nawe ari we, ntabwo wamusiga hariya. None se ubwo umuzanye hano uyobe? Mana yanjye, mbabarira pe, mbabarira, nzaba ndeba ikintu uzamutungisha muri uru rugo, ubona n'ukuntu Nawe tubayeho. we ntabwo wafata Birakureba, umwana va ngo imbere, umusige genda aho jya imbere. kuri iyi nzu. Ariko se ko wajya ureka kugira umusha mwana Mva wa mbabarira, mama. Mbabarira pe. Ubu ngubu ibiryo uzarya, uyu mwana ntabwo yabiryaho. Mva Aho mbabarira. tuzaryama, Mbabarira. uyu mwana ntabwo yaharyama. Nkeneye kwegereza ibyombo. Ubu uyu ni umwana mukuru. Ihute se. Ego mwana, ese uwo mutima mubi ko ababyeyi ntawo badusigiye? Mbabarira. Mwana. Mwana, none si yowe ubuzima tubayemo hano? Ariko Si ubuzima wagiye unareba basi. Ubuzima ku buryo umwana yagutesha umutwe gutyo, Mva yagutera mbabarira pe, umushiha. Mbabarira, uramuzanye rega, mbabarira. Mbabarira. Umva. Ubwira uwo mutima mubi wawe. Si wowe wuneye se, si wowe wuneye nturushinge. Iwacu ntawo badusigiye. Sha mbabarira nawe. Batubwiye kubana neza. Mva mbabarira pe, mbabarira. Ego, Genda, mwana. genda nyine mujye Wirakara gusangira. mwana wa mama. Ntabwo udakaye, si wowe uneye umutima mubi se? Dore ni n'akana gato, ahubwo uranakaruta ujye ugafata neza. Umva mbabarira, genda rero mwite. Brise, Brise, Bri. Rame. None nkubwire ma. Nari nkwitabye. Genda mu nzu uzane agatebe uze tuganire. Ushaka. Yego. Nari Mbona wishimye cyane ma. Ntabwo umuntu atakishimira wirirwa nyamahurira mu rugo rero. Ni byiza. Ni byiza. Nta mpamvu yo kubabara. Mva rero Brice mubwire. Kariya kazi dukora cyangwa se kariya kazi nakuzanyemo ntabwo ari akazi ko kumva ko nyine wakora uko wishakiye, wagenda uko ubishaka, ntabwo ari byiza, sibyo? Ariko nkunda n'akazi, njyewe nkunda n'akazi. Uragakunda, ariko hari aho bigera nkabona ugiye gutambikira, niba ari imyaka ufite, niba ari iki nyine, nkabona byagucana. Hari n'igihe naje nsanga ngo wagiye se nk'ubu ugiye kureba wasize hakinguye. Ntabwo bizongera. Ibintu ntabwo ari byiza, hari n'amafaranga menshi cyane buriya kugira ngo nyabone ntabwo byari byoroshye. Urabyumva rero, buriya hari ahantu nashakaga kujya ariko sinzi niba nzahagusiga bikemera. Biba byiza, bizakunda amahuriro, nta kintu reka kitakunze nk'ubu ko nikosora. Nutikosora ibintu bizangiraho ingaruka, nawe bikugireho ingaruka, sibyo? Amafaranga afitiye umumaro nawe agufitiye umumaro. Ibintu biba byo kumva ngo ni ibya mabuja, ngo nibe byapfa, ariko buriya ntahari nawe ntabwo byavamo, sibyo? Udahari nanjye byangora. Abantu twese tugomba gufatikanya, umwe akumva ko afite undi akamaro, twubahana, sibyo? Naguha n'ayo mafaranga nkumva ko nyaguhereye kuri mu by'ukuri mufitiye umumaro, atari ugupfa kuyajugunya, siko bimeze? Ntabwo uzicuza nkunsiga, uzasanga akazi nagakoze neza kandi urabizi ko nkakunda rero, na biriya byabaye ntabwo bizongera. Hari ukuntu nyine muri iyi minsi ndi kumva nshaka kujya mu cyaro, nyine mba numva ntameze neza, sinzi icyabaye. Umutima ubura ukambwira ngo wazasimbukiye mu cyaro, wazagiye mu cyaro. Uko biri kose nzajyayo, nshobora kurara nka kabiri, ntabwo nzabyuka, ariko umbabarire kariya kazi ntikazapfa. Ntabwo kazapfa, uzaba amahirwe kandi uzanyurwa n'ubutangaga. Bizanshimisha nanjye nyine, sibyo? Gusobanukirwa ni kwirirwa urya hano iki nta n'isoni agira rimwe ndakwiyamye. Ubaye iki se kandi? Ubaye iki se wowe ahubwo? Byagenze bite? Byagenze bite si bike? Nese uyu mwana wazanye no kwirirwa arya. Ari iki se ahubwo ko ataranye? Nese uri kubona atari kundira amapera? Sinabaguriye amapera se, sinabazaniye amapera? Amapera si iki? Nese uri kubona atayamaze? Yego komana nyagasani, ayawe ari mu nzu. Bari mu nzu se hirya. Reka nushaka ubyakire. Byakire si Ba bantu bose narababajije ko mama we atigeze aza kumureba, barambwira ngo ntabwo yigeze aza. Byakire, ejo si kuwa gatandatu nzana no kumugurira imyenda kandi nawe nzakugurira. Umva nkubwire ibyo. Kandi witonde, ntukambwire nabi umwana, urumva? Uri kubona nyine utari mu kigero cyo gushaka. Byakire, uyu mwana ni uwacu. Nese uri kubona utari mu kigero cyo gushaka. Nanjye nzagenda njya kumujugunya aho nagutoye. Azakuza amahirwe yo gushaka kandi ndabikubwiye. Yego, icyo nicyo twabashije. Nese uzashaka umugabo nanjye ufate umwana. Ukiri muto, uwo mutima w'abagabo kandi uzanye. Uzafata umwana ujyane mu rugo rw'umugabo. Ko wasaze. Gusa uzagenda uvuga ngo uwo mugabo ari i Kigali. Nanamureka. Nanamureka kugira ngo uriya mwana abure aho kuba. Babarira. Nujya gushaka uzamuterure hano umujyane kuko uyu mwana ntawe nzasigarana. Uzamusigarana se kuzamusigarana? Ntawe nzasigarana, uzamuhora. Nzamujyana. Uzamujyana. Yego ko. Ese kuri aha ngaha wigunze? Ko wigunze? Kumbe mama. Kumbe mama. None se ariko se ubona njyewe nagufata neza? Njye kukugurira agaki ko kuryama. Njye kukugurira agaki. Iki benye? Eje. Akaji? Nzakakugurira, sibyo? Ese ko bwagiye? Ko bwagiye? Ntabwo wamubonye? Yakubwiye nabi? Nakubwira nabi uzajya umbwira. Ubu ngubu ni njye mama wawe, sibyo? Sibyo? Ntuzongere kuvuga ngo urashaka mama. Akaji ndaza kukakugurira. Kandi ntiwongere kwicara wenyine. Ngaho ngwino twigire mu nzu, sibyo? Ko nakubwiye ngo uze gutunganya ibintu byose ushyire kuri gahunda, uze kugenda wabishoje, wabikoze? Cyane nabikoze neza, niyo mpamvu nari raporo ibintu byose bisabwa hano ngaha, mu gihe utazaba wanabyanditsemo hano ngaha wareba. Sinshaka ikintu kizankoroga mu bwonko. Byose nabishyizemo aho ngaho. Wibuke naho ngaho hasi hari abakozi aho ngaho bambwiye ko batarahembwa kandi urumva. Ndashagaraye mu mutwe, ndaza kubavugisha ibintu bigutera ikibazo. Izo ni gahunda zanjye. N'ibikoresho by'isuku. Ake nabibonye. Hanyuma rero iki gitabo uko biri kose ibintu byose dukoresha hariya birimo, sibyo? Ubwo uraza kubireba neza ku buryo ntazigera numva umbwira ngo hari ibyakunaniye iki gitabo. Nzagikoresha neza. Reka nabikubwiye ko nzabikora neza kandi uzishima, uzanyurwa. Sawa rero, ubwo akazi keza nyine. Nyine Uzamara igihe kingana iki? Iminsi 2. Iminsi 2. Ukabona ko ujya mu cyaro? Mu cyaro nzamarayo iminsi 2. Ntabwo nzatinda, nabasigira ndetse nta wundi muntu uhari. Hano inzu ukuyemo wenyine urumva ni ikibazo, ntabwo nagusiga cyane, sibyo? Reka ngende nanjye, nari ngiye gufunga ku kazi ndebe ko ubwo ngubwo turabonana. Sawa. Sawa. Sawa, ukora neza. Yego, ndakora neza. Tubuze ko nari nakubuze muto, ariko simba nkuko wari wagiye, ariko nta soni uba ufite, nta soni. Uzi ko nabuze n'umuntu usigarana umwana, uzi ko nabuze n'umuntu usigarana umwana ngo njye gusigarana umwana tokatenda ndetse njyewe uriya mwana ndamushinze, sadunda barya gusigarana uriya mwana ndamushinze, ndamushinzwe njyewe. Nta soni, si nk'ubwo ubona wari mu gihe uriya mwana ahari ntabwo nzagaruka muri uriya rugo ujye umwirerera. Dore aho ngaho kwa Korodina ndahara. Ninde ukubwiye ngo umushyire mu mugongo? Ntawe ndera, niwamuturumukanya arakwiriba uramuzana. Wowe ejo bundi ntabwo wari uruhinja. Usigaye mundutisha wamutoraga. Wowe ejo bundi ntabwo wari uruhinja. Twegere sadunda hara mu bigo. Naho. Ngo arapfuye?